oya uyu yerekanye neza ngo ntabwo abantu bakwiye guhatirwa ibindi keretse iby'ijambo ry'Imana ryavuze Bibiliya. Bibiliya yonyine ni yo shingiro ryo kwizera n'imikorere. Ibyo kandi byongeye gusubirwamo n'umugorozi w'umusuwisi uyu nawe uwo bita Corpadias yaravuze ati mu busuwisi bwacu imigenzo nta mbaraga ifite keretse gusa ibaye ihuje n'itegeko nshinga. None ubu mu byerekeye kwizera Bibiliya niyo tegeko nshinga ryacu. Ndagira ngo si no mu Busuwisi gusa ahubwo no mu bihugu nta kitagira itegeko nshinga. Amategeko yose abashingiyeho no mu byo kwizera nta kintu na kimwe kigomba kwemerwa cyangwa ngo gishingirweho niba kidafite urufatiro mu byanditswe byera. Nshuti mukundwa, kuri ibi byanditswe byera abaryize ryagiye ribaha umusaruro mwiza. Nubwo hari abarirwanije bikomeye, hari abantu benshi bahagurukiye kurwanya Bibiliya, barwanya inyigisho zayo cyane. Hari nk'uwavuzwe hano witwa Voltaire kuri iyi page ya 209 intambara ikomeye, uwo mucurabwenge w'umufaransa. Umunsi umwe Voltaire wahakanaga Imana yavuganye ubwirasi agira ati ndambiwe kumva abantu basubiramo ko abagabo 12 aribo bashinze idini rya Gikristo. Ndagira ngo abo yavugaga n'intumwa 12 za Yesu, ibyo ngo yumvaga bimurambiye mu matwi ye, ndetse ararahira ati nzabereka ko umuntu umwe wenyine ahagije kugira ngo arisenye. Kuva Voltaire apfuye hashize imyaka myinshi, abantu miliyoni nyinshi bagiye ku rugamba rwo kurwanya Bibiliya, nyamara ntawashoboye kugera ubwo yazimangatanya ku buryo ahabarizwaga Bibiliya 100 mu gihe cya Voltaire. Ubu hari amakopi 100,000 y'igitabo cy'Imana. Mu magambo y'umugorozi umwe wavuze ibyerekeye itorero rya Gikristo yaravuze ati Bibiliya ni ibuye ry'umucuzi ryasajishije inyundo nyinshi. Uhoraho yaravuze ati ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kuruburanya uzarutsinda. Ndetse muri iki gihe iyo tubona abigira abahanga bakavuga bati Bibiliya ni iy'Abisirayeli, ivuga amateka y'Abisirayeli, natwe igihugu runaka cyakagombye kugira iyacu, ariko iyo ni imyumvire yawe. Bibiliya ntiyandikiwe ubwoko, Bibiliya ntiyandikiwe igihugu, Bibiliya ntiyandikiwe akarere, Bibiliya yagenewe ikiremwa muntu kugira ngo uyirimo wese nta bwoko bubamo, ahubwo yagenewe umuntu kugira ngo imutunganye yongere kugira ishusho y'Imana. Ndagira ngo turebe ingero zitari nyinshi zitwereka noneho abemereye Bibiliya nk'ijwi ry'Imana bakayigira umugenga w'imibereho yabo ingaruka zaje kuba kuri bo. Duhereye muri Bibiliya, bwa mbere ryari itegeko ko abami batunga iki gitabo. Iyo dusomeye mu guteka kwa kabiri, nubwo abatambyi aribo bari barahawe inshingano zo kwigisha amategeko bakigisha rubanda icyo ijambo ry'Imana rivuga, ariko n'umwami nawe yari inshingano ko atunga Bibiliya. Ni guteka kwa kabiri 17:18 barandika ngo kandi namara kwima ingoma ye aziyandikira aya mategeko mu gitabo ayakuye mu gifitwe n'abatambyi b'Abalewi, icyo gitabo azakibane aja gisoma iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko no kuyumvira. Umutima utishyira hejuru ya bene wabo adateshuka iburyo cyangwa ibumoso ngo ave muri ayo mategeko, ahubwo ngo arame mu bwami bwe we n'urubyaro rwe hagati n'Abisirayeli. Nagira ngo nubwo byari bitegetswe abami, Petero atubwira neza mu gice cya 2:9 urwa mbere, namwe rero turi abatambyi b'ubwami, ishanga ryera, abantu Imana yaronse ngo twamamaze ishimwe ry'abahamagaye. Umwami yari asabwa gutunga iki gitabo kigahora kimwigisha kubaha Uwiteka ngo adateshuka iburyo cyangwa ibumoso. Ibumoso atagwa mu byaha,
iburyo ataje mu bwaka ahubwo agume agenda nkuko Imana ishaka. Hari umwami rero wumviye iri jambo w'Abisirayeli nuwitwa Yehoshafati. Yehoshafati ni umuhungu wa Asa wategetse mu Buyuda, ariko akimara ku ngoma kuri uyu murongo wa karindwi mu rwa kabiri rwo ku ngoma igice cya 17 mu mwaka wa gatatu ku ngoma ye, yohereza abatware be Benihayiri na Obadiya na Zekariya na Netanayeli na Mikaya kwigisha mu midugudu y'i Buyuda. Bajana n'Abalewi aribo Shemaya na Netaniya na Zebadiya na Asaheli na Shemiramoti na Yehonatani na Adoniya na Tobiya na Tobadoniya b'Abalewi, kandi hamwe nabo atuma umutambyi Elishama na Yehoramu. Abo bigisha mu Buyuda bafite igitabo cy'amategeko, bagenda imidugudu y'i Buyuda yose bigisha abantu. Iyi ni operasiyo ikomeye Yehoshafati yakoze. Amaze kujya ku ngoma, amaze gushyira ibintu kuri gahunda, ikintu yakoze yari azi agaciro k'ijambo ry'Imana, azi agaciro k'amategeko y'Imana. Maze afata abatware, afata abaminisitiri, afata abaguverineri b'intara, afata abameya, afata abahose niba ubwo bari bafite amazina yabo adahuye na y'ubu, afata abatambyi arababwira ati nta wundi mutwaro mbahaye, mufate ijambo ry'Imana muje mu mirenge yose n'imidugudu mwigisha abantu. Ingaruka zavuye muri ibi byigisho ni izihe? Uwiteka ateza ubwoba abami b'ibihugu bihereranye n'i Buyuda byose. Ariko se ubwoba buje bute? Nta bibombe bya nikirere yari gukora ngo azabibatera, yewe nta ndege yacuraga, nta bifaru, oya. Ariko ngo Uwiteka ateza ubwoba abami b'ibihugu bihereranye n'i Buyuda byose, bituma batarwanya Yehoshafati. Abafilisitiya bamwe bazanira Yehoshafati amaturo n'ifeza z'ikoro, Abarabu bamurabukira amatungo y'amapfizi y'intama 2007 na 700 n'amasekurume y'ihene 2007 na 700. Maze Yehoshafati arakomeza kugwiza icubahiro cyane, yubaka mu Buyuda igihome n'imidugudu y'ububiko. Hano bavuze byinshi by'ubutunzi bwe yagize, ariko aho nihutira ni wenda muzagisoma mukirangize ngo ariko Imana yamuhaye amahoro impande zose, nta kindi yakoze keretse umushinga wo kwigisha abantu kubaha Uwiteka. Yasohoreweho n'amagambo yari yaravuzwe na sekuruza Salomo, aho yavuze mu Migani ni igice cya 16 ku murongo wa 7, nahanditse ngo iyi migenzereze y'umuntu inejeje Uwiteka atuma n'abanzi be buzura nawe. Iyi migenzereze y'umuntu inejeje Uwiteka atuma n'abanzi be buzura nawe. Mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranije nicyo nasomye ngo umusaraba wa Yesu ni muwerereza ngo muzatangazwa ko nawe uzaberereza. Ni nabyo Uwiteka yabwiye Aburahamu ngo nje ubwanjye nzogeza izina ryawe nzagushyira hejuru. Icyo Yehoshafati yakoze cyo kogeza Uwiteka nawe cyatumye yogera. Ariko si umushinga Yehoshafati yawutekereje ate? Mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami mu cyigisho cya 15 kivuga ngo Yehoshafati mu bwami bwose bw'u Buyuda abantu bari bakeneye kwigishwa amategeko y'Imana. Umutekano no kugubwa neza byari bishingiye mu gusobanukirwa ayo mategeko, kandi kubwo gukurikiza ibyo asaba mu mibereho yabo bajyaga kuba indahemuka ku Mana no ku bantu. Ibi Yehoshafati yari abizi. Nta muntu ukunda Imana wanga mugenzi we, nta muntu ubaha amategeko y'Imana ngo yongere abe umujura, ngo yongere abe umusambanyi, ngo yongere abe umwicanyi, ngo yongere ashinje ibinyoma mugenzi we. Ibyo Yehoshafati yari azi ko uri indahemuka ku Mana byanze bikunze yaba indahemuka no ku bantu. Kubera ko ibi Yehoshafati yari abizi neza, yateye intambwe yo guhaza abo yayoboraga ubwenge buhamye bwo mu byanditswe byera. Ibikomangoma byari bishinzwe uturere dutandukanye tw'ubwami bwe byahawe amabwiriza yo gutegura umurimo utunganye wo kwigisha abatambyi. Bamaze gushyirwaho n'umwami, abo bigisha bakoraga bagenzurwa n'ibikomangoma mu buryo butaziguye, maze bagenda imidugudu yose y'i Buyuda bigisha abantu.
kandi kubw'uko abantu benshi baharaniraga gusobanukirwa iby'Imana basaba no kwitandukanya n'icyaha habayeho ububyutse. Iki ni ikintu gikomeye kibanga ryabubaha Imana. Mu migani 14 umurongo wa 34 haranditse ngo gukiranuka gushyira ubwoko hejuru ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose. Uyu mushinga Yehoshafati yari afashe yari uwo guhiga umwanzi w'Imana n'abantu ari we witwa icyaha, kandi yari azi ko batawugeraho. Bibiliya itabaye urufatiro rw'imibereho yabo. Ukwinshi mu kugubwa neza Yehoshafati yagize nk'umuyobozi yagukesheje uyu mugambi w'ubwenge wo gukemura ubukene mu by'umwuka bwabo yayoboraga. Hari inyungu ikomeye iva mu kumvira amategeko y'Imana. Mu kumvira iby'Imana isaba habamo imbaraga ihindura, habamo imbaraga izana amahoro, habamo imbaraga izana umutima mwiza mu bantu. Iyaba inyigisho z'ijambo ry'Imana zagirwaga imbaraga igenga abantu mu mibereho y'umugabo n'umugore wese, iyaba ubwenge n'umutima byagengwaga n'imbaraga ikumira y'ijambo ry'Imana, ibi bibaho muri iki gihe muri rusange no mu mibanire y'abantu ntibyabona umwanya. Buri muryango wose wasohoka mu imbaga, imbaraga ituma abagabo n'abagore bakomera mu by'umwuka kandi bakagira imbaraga mu by'imico mbonera, bityo ibihugu ndetse n'abantu ku giti cyabo bagashyirwa ku mwanya wo hejuru. Rero ibi ingaruka Yehoshafati yakuyemo, yamaze imyaka myinshi ari mu mahoro atabuzwa amahwemo n'amahanga yari amukikije, yari akikije ubwami bwe. Uwiteka ateza ubwoba abami b'ibihugu bihereranye n'Ubuyuda byose bituma batarwanya Yehoshafati. Ndagira ngo nshuti mukundwa, wowe unyumva muri aya masaha, nawe wari ukwiriye kugira intego nk'ya Yehoshafati. Yenda wowe ntutegeka igihugu cyose, utegeka urugo rwawe, ariko nawe rugaburira ijambo ry'Imana. Buri gitondo bahe kuri uyu mutsima w'ubugingo, buri mugoroba bahe kuri uyu mutsima w'ubugingo. Niba uri umuyobozi aho ushoboye kuyobora hagera ububasha bwawe, hageze iri jambo, kubera ko nta wundi musaruro uvamo, ni amahoro, ni ihumure, ni uguhuza mu bantu. Ndagira ngo uru ni urugero rumwe tubonye, ariko hari urundi rugero. Iyo dusomye bari abagorozi bo muri kiriya gihe cy'umwijima, ubwo bahagurukaga bakerereza ibendera ry'iyo Bibiliya bavuga ngo Bibiliya yonyine, barwanijwe n'ubupapa barabirukana mu Buraya, bahungiye muri Amerika, ariko bagitura Amerika. Bibiliya niyo bagize ishingiro ry'imibereho yabo, ariko nabo umva ingaruka yabahaye. Page 216 intambara ikomeye. Abafite izindi ndimi baraza kureba icyigisho cya 16 abakurambere babimukira. Bari abantu bageze muri Amerika bafataga ko Bibiliya yose ariyo shingiro ryo kwizera, isoko y'ubwenge, ikaba n'ishingiro ry'umudendezo. Amahame ya Bibiliya yitabwagaho, akigishwa mu ngo, mu mashuri no mu nsengero, kandi yeraga imbuto z'ubushobozi, ubwenge, ubutungane no kwirinda. Washoboraga kubaho abo bantu b'abanyadini bari batuye ukahamara imyaka myinshi, ariko ntiwigere ubona umuntu wasinze cyangwa ngo wumve urahira ibinyoma cyangwa ngo ubone usabiriza, kuko Bibiliya yigisha gukora. Pawulo mu nzandiko yandikiye Abatesalonike abuza urubyiruko kuba inzererezi, abuza urubyiruko kurya batakoze. Aho yageze atanga n'amategeko akomeye ngo udakora ntakarye. Abaprotestanti bari baziri ibanga ku buryo utashoboraga kubona umuntu usabiriza, ntiwashoboraga kubona umuntu wasinze, ntiwashoboraga kubona umuntu urahira ibinyoma. Byari byaragaragaye ko amahame ya Bibiliya ari yarinda ubusugire bw'igihugu by'ukuri, akagihesha gukomera. Twa turere tw'ubukoloni twari dufite intege nke kandi tutegeranye, twaje gukura dukora ishyirahamwe rya za leta zikomeye, maze abatuye isi batangazwa no kubona amahoro no kugubwa neza by'itorero ritayobowe na papa ndetse na leta idategekwa n'umwami. Izi ni ingaruka tubonye haba muri Bibiliya, muri bariya bo mu gihe cya Yehoshafati. Murabona amahoro yabonye,
kubw'umushinga mwiza yakoze wo kwigisha abaturage gukunda Bibiliya no gukunda amategeko y'Imana. Tubonye abaprotestanti bagize imico myiza, imico mbonera, ubwenge burakura, kwirinda kurakura, bagira ubuzima bwiza, nta kindi kibibateye ari kwiga ijambo ry'Imana. Gusa muri cya gitabo nababwiye cy'ubutumwa ku basore, aho bavuze ngo guhishurirwa amagambo yawe kuzana umuco, kugabaswa ubwenge, baranditse ngo ntabwo inyugute nsa arizo zituma umuntu agira ubwenge. Ni benshi tubona bayifite ariko nta bwenge bafite. Biterwa n'iki? Ni uko izo nyandiko batazishyira mu mibereho yabo ngo zihinduke ihame bagenderaho. Abantu benshi barayisoma ntibibabuze kwiba, barayisoma ntibibabuze uburaya, barayisoma ntibibabuze guhemuka. Rero si ibyo, ahubwo ni wa wundi wumva agashyira mu bikorwa. Yesu yavuze ngo abavuga ngo mwami mwami se bazaje mu bwami bw'ijuru keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Ndagira ngo muri kano gatabo k'uburezi hari amagambo ahari noneho atwereka inama buri wese agomba gukurikiza muri ubu buzima kugira ngo agubwe neza azaraga ubugingo buhoraho. Ni paji 143. Buri muntu wese aho ubuzima bwawe bumubesheje hose, igihe afite ijambo ry'Imana mu biganza bye, ashobora kwibanira n'iyo nshuti aramutse abihisemo. Iyi nshuti ni Yesu. Twese ubuzima ntibutubesheje hamwe, aho uri gukorera unyumva, mu kazi urimo kawe, mu kazi ka leta, aho uri gukora mu bintu bitandukanye, ariko ushatse wakwibanira na Yesu uramutse ubihisemo mu kubana n'iri jambo ry'Imana. Mu nyandiko za Bibiliya abasha gukomeza kuganiriramo n'ababaye intungane kuruta abandi bo mu nyokomuntu, kandi abasha kumva ijwi ry'Imana igihe ivugana n'abantu. Iyo twigira ijambo ry'Imana tuba tuganira n'imfura, niho tuganirira na ba Enoki, tukaganirira na ba Nowa, tukaganirira na ba Aburahamu, abasore beza nka Yozefu, tukareba abakobwa beza bakazana bameze nka Rusi, ndetse na ba nyirabukwe bameze nka Naomi, abasore nka ba Daniyeli, ngo dukomeza kuganira n'abantu babaye imfura kuruta abandi bo mu nyokomuntu. Uko umuntu akomeza kwiga no kwibaza ku ngingo z'ibyo abamarayika bagirira amatsiko bashaka kubirunguruka, abamarayika babana nawe. Uyu muntu wiga ibyanditswe byera ashobora gukurikira intambwe z'umwigisha wavuye mu ijuru maze akumva amagambo ye, kuko yavugiye ku musozi, mu bibaya, ndetse no ku nyanja. Ashobora kuba muri iyi si ariko asa n'uri mu kirere cy'ijuru, maze agatera ibyiringiro abababaye n'abageragezwa, akabavutsa mu icifuzo cyo kugira imibereho yera. Ndagira ngo kubasomye agatabo k'umugenzi muzasoma ba Mukristo na byiringiro bageze mu gihugu Beura, bisobanura ngo washingiwe. Ni ahantu bari bageze ngo ariko basaga n'abari mu kirere cy'ijuru, ngo bumvaga inyoni zaho, bakumva indirimbo zaho, bakumva impumuro yaho. Nta kindi cyabibateraga ni uko ibitekerezo byabo byari byarimukiyeyo. Uyu muntu nawe wamaze gukunda ibyanditswe byera ngo abasa n'uri mu isi ariko yibera mu kirere cy'ijuru, maze abamukikije abababaye akabatera ibyiringiro, abageragezwa akabavutsa mu icifuzo cyo kugira imibereho yera, azarushaho kwiyegereza itaboneka kandi akomeze kubana nayo. Kimwe na Enoki wa kera wagendanaga n'Imana, azarushaho kwegera inkengero z'isi ihoraho kugeza ubwo amarembo azakinguka akinjira. Uyu muntu ubana n'Imana binyuze mu ijambo ryayo abagendana n'Imana nka Enoki, kandi kizaba kimusigariye ni ukugira ngo amarembo y'ijuru akinguke yinjire. Igihe azaba ageze mu ijuru ntazigera yumvamo ko ari umunyamahanga, kuko amajwi azamuramutsa ni ya yandi y'abamarayika bera babanaga nawe hano ku isi mu buryo butagaragara. Ya majwi yigaga gutandukanya no gukunda kiri hano ku isi. Umuntu wasabanaga n'ijuru binyuze mu ijambo ry'Imana azimva mu ijuru nk'aho ari muhira. Nshuti mukundwa, niba ushaka kwimenyereza gukunda ijuru, uzuza mu bwenge bwawe amagambo y'Imana.
aya magambo niyo azabamara inyota yica. Aya niyo mutsima w'ubugingo Yesu yavuze avuga kurya atazagira inzara ukundi. Aya niyo masoko y'ubugingo abeshaho. Reka aya muri aya masaha buri wese iri jambo ry'Imana arigira umugenga w'imibereho ye. Riyoboza urugo rwawe, riyoboza abakozi uyobora, riyoboza abaturage uyobora, ryigisha abana wigisha iri jambo we kurisuzugura, kuko barihaye agaciro bose, ryabagejeje hejuru, ribahindura imfura, ribahindura ingirakamaro. Reka natwe umumaro turibonemo mu izina rya Yesu. Amen. Reka dushimire Imana yo ikomeje kuturinda ikaba iduhaye ijambo ryayo mu masaha nk'aya ngaya. Twabishimira Imana ngo izina ryayo rihimbazwe. Rero twiganaga ijambo ryatubwiraga akamaro k'ijambo ry'Imana. Twatangiye tubona ko itorero ry'Imana ryubatse kuri Kristo, nta handi ryigeze ryubakwa. Batangiye batwereka ko bikwiriye ko buri muntu uwo ari we wese n'uwundi akwiriye kubaka kuri Kristo, kugira ngo nawe agire imibereho yejejwe, kugira ngo agire urufatiro ruzima, kugira ngo itorero ry'Imana ryo ribeho mu isi ariko rifite icyo rimariye umuntu. Rero naha buri wese kwiga ijambo ry'Imana ashyize mu bikorwa akarigira irye. Banatweretse ko rikwiriye kuba iryacu iwacu mu ngo rikagaragara, aho tuba, haba mu murinzi wa mu gitondo nimugoroba, iryo jambo ry'Imana rikarushaho gushyirwa mu bikorwa kugira ngo abantu b'Imana babeho bafite ibibakwiriye byose. Rero reka dushimire namwe twakomeje kubona mwagiye mubana natwe, Imana ibaha umugisha cyane. Reka tubabwire ko kandi n'undi abaragira ikibazo cyangwa se icyifuzo cyangwa se inyungu nayo bayidusangiza kuri iyi nimero dusanzwe dukoresha, ni 0786 85 32 57 57. Ubwo kuba ari kuri YouTube, aho ngaho kuri screen yanyu iri kugaragaraho. Reka rero twigere imbere n'ubundi twakira umwigisha wacu wa kabiri, turushaho gukomeza kuzirikana ijambo ry'Imana. Imana ikomeje kutugenera. Turafataniriza hamwe kuririmba indirimbo imwe, nituza kuyirangiza turakira umwigisha wacu wa kabiri nawe aze adufashe mu ijambo ry'Imana. Ni indirimbo y'ijana itubwira ngo nta nshuti nziza nka Yesu atsimba ibyaha byacu. Nta nshuti nziza nka Yesu atsimba ibyaha byacu. Na mahirwe kumwizera kuko atwuzuza na se. Iyo tubabaye rwose dufite ishavu ryinshi, adusohoza kuma nayumva amaganya yacu. Nitugira ibyago byinshi tugatotezwa cyane, yoye kudutera ubwoba tumwiringire rwose. Nta wundi wabidukiza abiduhemuraho, Yesu azi intege nke zacu, yawe isungu iteka. Nitugira ishavu ryinshi tukababara rwose, Yesu ni uturokora, komeza umwizigire.
niba kugira ruvumwa wisunga umwami Yesu nta zagira ubwaguhana yorumwizigiye karibu kumwigisha dukomeje kubaramutsa aho muri mwese witeka abahire tunishimira ko Imana yakomeje kuturinda by'umwihariko ikaduha ijambo ryayo twishimira ni ukuri yagize neza ntihabwe icyubahiro tugiye gukomeza twiga ku mazina ku binjiye ku murongo vuba b'abashyitsi tutaziranye nitwa Ntakiruta Imana Emmanuel ni mwene so w'umugorozi mbere y'uko tubabwira insanganyamatsiko reka tubanze dusenge noneho dukomereze hamwe twiga ijambo ry'Imana urakoze muremyi wacu mwiza waturinze uduhaye ijambo ryawe babanye abana bawe bari kutwumvira hafi na kure wakoze habwa icyubahiro tugiye gukomeza twiga kuduhagarikiye ukaduhaye uburenganzira ngaho ubumenyi mvajuru abari bwuduha uduhe nk'impano ko ntituzi kubiharanira kandi ubiherekeshe n'umwuka wera azadushoboze guhinduka no kubishyira mu bikorwa tubisabye mu izina rya Yesu amen tugiye kuganirira hamwe mu nsanganyamatsiko iri kutubwira akaga ko kumenya Imana nabi na akaga ariko kari mu kumenya Imana nabi kumenya Imana ni kimwe ariko n'uburyo uyimenyemo ni ikindi kandi nkuko mubizi no mu bintu bisanzwe utazi ibintu arashobora akabyirinda ariko ubiza amajyejuru abijyamo akabizambya hari n'abahanga baciye uwo mugani ngo ubumenyi bw'amajyejuru bujya bugusha umuntu mu makosa yimbitse turi mu isi ngirisito aho benshi bavuga Imana noneho bagatera n'indi ntambwe ya kabiri bakaba bizera n'ijambo ryayo ariko uko kuvuga Imana ntikubujije ko hariho umwijima wahanuwe muri Yesaya igice cya 60 ni umurongo wa mbere n'uwa kabiri uyu muhanuzi areba iki gihe cyacu turimo yavuze ko hazaba hari umwijima uteye utya byukurabagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye dore umwijima uzatwikira isi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho amahanga azagana umucyo wawe n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana nasomye byinshi ariko ngendereye cyane kuvuga ko uyu mwijima w'icuraburindi uzatwikira isi ugatwikira n'amahanga kubagerageza gusoma ibitabo bidusobanurira Bibiliya mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo ni iki cyongereza ni urupapuro rwacyo urwa 415 haranditswe ngo umwijima wo gusobanukirwa Imana nabi niwo umaze gutwikira amahanga umwijima wo gusobanukirwa Imana ariko abantu bakayisobanukirwa nabi bivuze ngo uko itari niwo umaze gutwikira amahanga abantu bibagiwe cyangwa se bayobewe imico yayo abantu bayumvise nabi bagiye no kuyigisha bayisobanura nabi bayobewe imico yayo bayumva nabi
barangije biha umurimo wo kujya kwigisha rubanda ngo barwigishe imana bumvise nabi nuko nabo ubusobanuro batanze batanga ubusobanuro butari bwo abantu ntibamenye imana neza muri iki gihe ubutumwa buvuye ku mana nibwo bugomba kubwirizwa ni ubutumwa bufite umucyo umurika n'imbaraga ikiza mu bushobozi bwabwo His character is to be made known. Muri ubu butumwa imico y'Imana igomba kongera kwerekanwa. Into the darkness of the world is to be shed the light of his glory. Muri uyu mwijima utwikiriye isi ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cyayo bigomba kongera kugaragara. The light of his goodness, mercy and truth. Umucyo w'ubugiraneza bwayo imbabazi zayo ndetse n'ukuri ibyo byose bigomba kongera kwerekana This is the work outlined by the prophet Isaiah in the words uyu ni wo murimo iyo musoma amagambo y'umuhanuzi Yesaya avugwa mu gice cya 40 ndabanzanya some Yesaya igice cya 40 kubakunda ibyanditswe byera ni igice kivuga ibyijwi ryurangururira mu butayu ubwo kubabizi uyu waruhanuwe muri iki gice ni Yohana umubatiza umugorozi nkuko tubisoma kandi kubasoma ibitabo byinshi birimo n'umwiteguro w'imvura y'itumba kuva programa 26 ahanditse ko ibya Yohana umubatiza wataye sezekariya n'idini n'igitangi akajya gukorera Imana asohotse mu rusengero akajya mu butayu akajya abwiriza imbaga y'abantu igatura rusengero ikamusanga muri icyo gitabo cy'umwiteguro page 26 haranditse ngo ibya Yohana byerekana uko ibyacu bikwiriye kugenda none icyo gice kimuhanura umurongo wacyo wa 9 n'uwa 10 haranditswe ngo yewe wumvishe Siyoni inkuru z'ibyiza zamuka umusozi muremure yewe wumvishe Yerusalemu inkuru z'ibyiza langurura ijwi ryawe cyane rirangurure witinya bwira imidugudu y'Ibuyuda uti dore imana yanyu dore umwami imana izaza ari intwari kandi ukuboko kwayo kuzayitegekera dore izanye ingororano kandi inyiturano zayo ziyiri imbere ubu butumwa nasomye birebire ariko umugambi wabwo nyamukuru ni ukubwira rubanda ngo dore imana yanyu ubutumwa bwa Yohana umugorozi aribwo bwerekana uko ibyacu bikwiye kugenda muri iki gitabo tugihuje na Bibiliya haranditse ngo amagambo avugwa mu iki gice cya Yesaya cya 40 y'umugorozi Yohana ijwi ry'urangururira mu butayu mu byo yabwiye rubanda hakaba arimo ijambo ribwira abantu ngo dore imana yanyu ngo aya magambo ya Yesaya niyo ari mu uyu murimo tugomba gukora wo kwereka abantu imana imico yayo imiterere yayo ingamba n'imigambi byayo kugira ngo abantu bayoboke icyo bazi uyu mwijima wo kutamenya imana ugushije benshi mu rujijo kuba utazi imana cyangwa se uyizi nabi niko kaga gakomeye kuruta kandi kose isi ifite ngaho yenda turagerageza kuvuga ibintu bimwe bifatika kandi byumvikana mu mico y'Imana Imana irangwa na byinshi ifite imiterere mwene muntu atashobora kugenzura ngo arangize kuko nawe ni ikiremwa cyayo ariko nibura dukurikije uko yatwihishuriye mu byanditswe byera twizera nk'ukuri reka tuyivugeho ibintu bitanu bikomeye niturangiza turimbika kuri kimwe ariko mukundwa uteze amatwi waba usanzwe usenga warayobotse ukuri cyangwa ikinyoma upfa kuba gusa wemera imana n'ibyanditswe ngasubiza agatima impembera utuze wikuremo ibitekerezo wimitse
cyangwa se ibyo bita ngo ni preconceived ideas, noneho utuze wige bundi bushya dufatanye kwiga nge nawe, noneho turebe iyi mico y'Imana. Icyambere uzi Imana abaza ubushobozi bwayo, icya kabiri uzi Imana abaza uburinzi bwayo, icya gatatu uzi Imana abaza ubugiraneza bwayo, icya kane uzi Imana amenya imbabazi zayo, icya gatanu ari cyo turi bwimbikeho, uzi Imana abagomba kumenya urukundo rwayo. Ngiyo imiterere yayo, ngiyo kamere yayo nk'uko yatwihishuriye mu byanditswe byera, aho umuntu n'ubwenge bwe bigeza, umuntu agomba kumenya ubushobozi bwayo. Noneho kuri buri kagingo turagasesengura tudatinze. Iyo bavuze ngo ubushobozi bwayo, ubushobozi bwayo mu kuva igice n'icya gatandatu umurongo n'uwa gatatu, igihe yiyerekaga Mose ngo bakorane ayizi, yaramubwiye ngo nitwa Imana ishoboye byose. Ubwo mu bushobozi bwayo ishoboye byose, ni nako yabwiye Aburahamu. Ibyo muzabisoma mu itangiriro igice cya 17 umurongo wa mbere, haranditswe ngo ninjye ya Mana ishobora byose. Ibyo kandi n'abahanuzi bera ba kera nka Yeremiya mu gice cya 32 umurongo wa 12 haranditse ngo njye umwami w'iteka, ngo nta kintu na kimwe kinanira. Ubwo ubushobozi bwayo nuko Imana twayobotse, Imana twemera ishoboye byose. Ubwo ishoboye byose rero, iyo umuntu abizi ntacyo yongera gutinya, iyo umuntu abizi ntacyo yongera kumukanga. Kuko niba ishoboye byose ukabuzi ko hejuru yayo nta kindi kihaba, kuyiyoboka nubwo waba udafite n'urukundo ruhagije rwo kuyikunda. Hari abantu mu isi bajya bashaka inshuti ateganya izamurwanaho mu buzima, akiyegereza ukomeye akamuha inka atari uko azimurusha, akajya mutaka akamusingiza kugira ngo nibura arebe ko yaca akayira kinjira mu mutima we, nawe akamwemera akamubara mu nshuti ze nabo asabana nabo. N'Imana nuko, ubwo ishoboye byose uyihatsweho waba uhatswe n'umugabo. Kuyoboka n'ubwenge, kuyoboka ni ikimenyetso cy'uko ufite ubwenge. Yobu 28:28 kuba Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ndetse n'ubutumwa bwa Marika wa mbere mu byahishe 14 umurongo wa 6:7 yaravuga ngo mwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye, muramye yaremye ijuru n'inyanja n'isi n'amasoko. Uko kuyubaha, kubaha Uwiteka, mwubaha Uwiteka. Abafite izindi ndimi haranditse ngo nimutinye Uwiteka, afite Icyongereza, afite Igifaransa, haranditse ngo nimutinye Uwiteka. Gutinya Uwiteka nibwo bwenge, abatinya Uwiteka. Ibyo byanditse muri Malaki 3:16. Abubaha Uwiteka, ahandi haranditse ngo nabatinya Uwiteka. Kubw'ibyo rero Imana ishoboye byose, wayimenye utyo, ijambo ryayo nk'iri rivugwa wariyoboka, udatinye ngo mbe idini narikira, udatinye ngo mbe umugore nzamukira, umuryango wacu, ku kazi, umugabo wanjye, papa, mama, iyi Mana tukubwira irabaruta, kuko ishoboye byose. Bariho ku bwayo nibabeshejeho, nta ujya abura kuyiyoboka iyo yamenye ubushobozi bwayo. Impamvu abantu bakihishahisha bakamenya ukuri bakanga gukandagiza mwakarenge bitewe n'ibindi batinye, nuko n'Imana utayimenye n'ubundi uyobotse wayizambiriza, birakwiye ngo ubanze uyimenye noneho uzayiyoboke uyizi. Ibyahishuye 2:10 haranditswe ngo uzajye ukiranuka uzageze ku gupfa, nanjye nzakwambika ikamba ry'ubugingo. Abayizi barakiranuka bakageza no gupfa no kunogoka, ntabwo bagarukira ku bukene, ntibagarukira ku kwangwa, ntibagarukira kukotswa igitutu no kurebwa igitsure, ahubwo barayiyoboka bakazageza ku gupfa kuko bamenye ubushobozi bwayo. Ku ngingo ya 2 uzi Imana amenya uburinzi bwayo,
mwebwe aho muri mufate bibiliya cyangwa mwongere mwiyibutse hari ibitekerezo byinshi byo mu byanditswe byera byahumuriza imitima yacu twabisoma dutuje tukabishyira mu bwenge bwacu twahita tumenya neza ijana ku ijana ko burya turinzwe reka mwibutse bimwe muri byo Daniyeli igice cya gatatu muribuka abasore batatu b'abaheburayo ubwo umwami Nebukadinezari yakoze igishushanyo yagambiriye ko rubanda rugisenga rukakiramya abana b'Imana bari barize amategeko cumi y'Imana harimo n'iribabuza gusenga ibishushanyo rya kabiri aribo Sadurake Meshake na Abedeneko nk'amazina babahimbye ari baranze banga kugipfukamira ntabwo bari bafite kandi ubwo imbere yabo hari itanura ry'umuriro ugurumana ryakongejwe rigakoranywa kugira ngo rirusheho kugira ubukana babatayemo ariko yamana kuko ifite uburinzi ntabwo yabatereranye bararindwa Yesu abasangamo baba bane umuriro ntacyo wabatwaye niko byagendekeye Daniyeli ajugunywe mu rwobo rw'intare zimaze igihe zitarya zari ziteguye kubona amafunguro ntabwo zamuriye niko byagendekeye Yona mu nda y'urufi ifi nka barene ipima toni 150 yakagombye kumumira igogora rigatangira gahita hinduka ubusa ntacyo yabaye ifi yamugejeje ku nyanja niko byagendekeye Mordokayi abazasoma igitabo cya Esiteri mukiga ukuntu Namani umugome yari yagambaniye Hamani yari yagambaniye Abayuda ngo bicwe bitewe na Mordokayi nawe wari waranze kumupfukamira kuko yari afite itegeko rimubuza gupfukamira umuntu akagambane byashoje iyo nabi ubwo bugambanyi bugarutse nyirabwo igiti yari yasongoye ngo bagishiteho Mordokayi niwe wakibambweho Mordokayi agubwa neza n'Abayuda batahukana insinzi bikozwe n'Imana kuko ishoboye kurinda iyo uzi uburinzi bwayo ntabwo utinya kuyiyoboka uri gutinya ngo ubunyiyobotse kuyiyoboka yambuza inzoga nizo ncuruza nizo zintunze yambuza ubusambanyi ntunzwe n'uburaya yatuma umugabo atankunda cyane niwe nishingikirijeho ibi muzabisoma no muri Bibiliya mu irarika ry'ubutumwa bwiza ngo hari abagaragu Yesu yatumye ngo bajye guhamagara ngo bageze ku muntu umwe ngo aravuga ngo narongoye ngo simbasha kuza mu gitabo cy'imigani ya Kristo ngo bene uwo ngo agereranya abantu bajya babuzwa kuyoboka Imana n'abo bashakanye mbese yaba ari weho kugeza uwakunze ubutumwa bwiza ukaba ubwemera ko ari ukuri n'ibivugwa ari ukuri ariko ukavuga ngo ntabwo nakira umugore sinakira umugabo sinakira fiance wanjye ugafata Imana ukayigira ikintu gito ukayisumbisha uwo uteganya kuzashyingiranwa nawe mbese Imana ikubereye umwanzi wararahe iguteye umugongo ko ari uko itameze nkatwe byagenda bite ariko uwayimenye aragenda akamenya uburinzi bwayo noneho bikamutera kutagira icyo atinya kutagira icyo yikanga mu rugendo ruyiyoboka akayiyoboka adategwa ku kazi ko ari Imana irinda ntacyo yaba ntacyamuhungabanye noneho ku ngingo ya gatatu uzi Imana amenya ubugiraneza bwayo ibyo Imana idukorera ku basoma ibitabo muri Zaburi ya 40:4 umurongo ni wa gatandatu ibyo Imana idukorera ntabwo birondoreka uyu murongo uratubwiye ngo Uwiteka Mana yanjye imirimo itangaza wakoze ni myinshi kandi ibyo utekereza kutugirira nabyo ni byinshi nihari uwagereranywa nawe nashaka kubyatura no kubirondora byaruta ubwinshi ibyo nshoboye kubara nta muntu ufite ubwenge washobora guhangara ngo ngiye kubara ibyo Imana ikora mbese wabibara ubihereye hehe mu gitabo kimwe cyitwa Inama ku Busonga ni icyigisho cyacyo cya kabiri Inama ku Busonga ikigwa ni icya kabiri cy'icyongereza ni page ya 17 harimo amagambo anejeje agerageza kuvuga ubugiraneza bwayo haranditse ngo ubushobozi bw'Imana n'ubugiraneza bwayo bigaragarira mu gutera k'umutima
bigaragarira mu mikorere y'ibihaha, bigaragarira mu dutsi duto tw'uturandaryi dukwirakwiza ubuzima hirya no hino mu ngingo zitandukanye z'umubiri, bugaragarira kubaho kwacu n'uko akanya gato tugukomora kuri yo. Ibintu byose twishimira mu buzima tubikomora kuri yo. Imbaraga n'ubushobozi dufite bituma mwene muntu arusha ibindi biremwa ubwenge, ni impano twahawe n'Imana. Imana niduha ibyiza byose twishimira, niyo dukomoraho. We are indebted to him for the food we eat. Niyo dukomoraho ibyo kurya turya, the water we drink, amazi tunywa, the clothes we wear, imyambaro twambara, the air we breathe, umwuka duhumeka. Without his special providence, the air would be filled with pestilence and poisoning. Hatabayeho urukundo rwayo urudasanzwe n'uyu mwuka duhumeka wakuzura uburozi n'ibyorezo tugapfa. He is a bountiful benefactor and preserver. Yewe Imana n'umugira neza utarondoreka kandi n'umurinzi wacu. Ibyiza byose twishimira, nubwo ushobora kwikanga ko ari ibyo utunze ari ukuzi gucuruza neza, hari ababikurusha batabitunze, ukagira ngo hari n'uko wize cyane. Oya, hari abatarize, hari n'abize batagize amahirwe nk'ayawe. Imana niyigena, Imana niyitanga. N'umugabo ufite, n'umugore ufite, n'umwana ufite niyo yabaguhaye. Icyakora biba bigaragaje kuri injiji n'impumyi yatsiratsije. Iyo ukunze uwo mugore ugakunda uwo mwana kuruta Imana yamutanze, mu gitabo kimwe iki nahoze ndasoma, bavuze ngo ijambo rimeze nk'incyuro, baravuga ngo the giver is greater than the gift. Nyagutanga ni ukomeye kuruta impano yatanzwe. Wikunda umugore, wikunda umugabo, wikunda umwana, wikunda iduka, wikunda inka, wikunda umurima, wikunda akazi, ngo birutishe Imana yabiguhaye. Bihindutse yabikwaka, ntiwaburana. Kandi abandi byarabaye, ujye ureba hirya no hino bikorewe ubushakashatsi. Iyo uzi Imana urabara ukamenya n'ubugiraneza bwayo. Hari indirimbo bajya baririmba ngo wibuke imigisha Imana yatanze. Abayiririmba mu Cyongereza baravuga ngo uyibare ngo umwe ku wundi, ngo count them one by one. Uyibare ubare imigisha Imana iduha, ariko ngo ujye urabara umwe ku wundi. Kuba ndeba, kuba numva, kuba mpumeka, kuba impagara ikikora, ngenda mpagarara, mvuga bigashoboka, ntekereza, nkibuka, nkatondeka ibintu, muri ibyo byose ntacyo nikorera. Ntabwo umuntu ari akamashini kikoresha automatic, ahubwo igikora cyose ni uko Imana ibikozeho. Gutembera kw'amaraso agaruka agenda, igikorwa ku muntu cyose kiba kuko Imana ikozeho, ntabwo umuntu yikoresha. Iyo ubizi rero ukamenya ubugira neza bwayo, urayikunda kuko nayo igukunda. Byanditse mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, nibaza ko ari igice cya kane umurongo wa 19. Hari ijambo ryiza ryavuzwe n'intumwa Yohana, ahanditse ngo turayikunda kuko ariyo yabanje kudukunda. Rero mbese waba warabuze icyo uyikundira? Ntabwo ujye ubara ngo urebe ko nawe mu bugingo bwawe hari ibyo yakoze ikakwiyereka. Turayikunda kuko yabanje kudukunda. Iyo wamenye ubugira neza bwayo, ujya ku rutonde rw'abayikunda kuko yabanje kudukunda. Uzi Imana nanone amenya imbabazi zayo. Turi abanyabyaha, ni wo mwuga. Turi abanyabyaha, abanyumva mwese, ntabwo turi abanyabyaha kuko twakoze icyaha, ahubwo ni nk'umwuga. Uko mu nzira iyo mwarimu agenda aba ari mwarimu, uko mu nzira iyo dogiteri agenda aba ari dogiteri, iyo umusirikare agenda nubwo yaba yambaye igisevire yibereye mu kazi ari no guhinga aba ari umusirikare. Niko umunyabyaha ari umunyabyaha, nubwo uwo mwanya nyumva nta cyaha yaba ari gukora, no mu kanya ntacyo yaba yakoze. Ariko umwuga w'abamaze gutandukana n'Imana uhereye umunsi itunda ryaribwaga ni ubunyabyaha. Noneho uwo munyabyaha namenye ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ubutabera bwayo bwagenye ko icyaha cyose kigomba kuzahura n'igihano cyacyo. Ariko Imana itanze umwana wayo arapfa ku musaraba, ngo abanyabyaha babyemera bakaba babyihana biteguye no kubireka, bahabwa imbaraga, bagahabwa imbabazi,
ku buryo unyumva wese nta byaha wakora kandi umutima wawe ubyemera ushaka no kubikira ngo bibe byinshi ku buryo umuvumba w'imbabazi za Yesu utashobora kubirengera ibyo ntabyo ketse gusa nyirabyo ushaka kubyigumanira ibyo byo Yesu ntacyo ajye ashaka kubikoraho ngaho izi mbabazi zivugwa muri Zaburi igice cya 36 umurongo w'8 Dawidi yazivuzeho kuko ari no mubazigiriwe 36 umurongo n'8 Bibiliya iravuze ngo Zaburi 36 umurongo wa 8 nibyo Bibiliya iratubwira ngo mana erega imbabazi zawe n'iz'igiciro cyinshi abana b'abantu bahungira mu gicucu cy'amababa yawe imbabazi zawe n'iz'igiciro cyinshi amaganya ya Yeremiya 3:22 imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho kuko ibambe rye ritabura zihora zungu kuko bukeye umurava wawe ni munini imbabazi z'Imana ni nyinshi none ikindi kinejeje abanyabyaha nkatwe ntabwo kuba dukora ibyaha byinshi tuzimara kurya bazabikoreje ubundi hazaza bazasanga twazigabanije oya ahubwo iyo mana nyirimbabazi ngo zihora zungu kuko bukeye mbibutse iyaba Imana yari nkawe ikaba nkanje ikaba nkundi w'umuntu dore ko ngo umunyi azirundi hari abantu tutajyaga kubabarira ibyaha byabo ariko Imana nyirimbabazi ndabaha nk'urugero ndutanze kuri Dawidi akora icyaha asigara i Yerusalemu kandi kizira intambara yateye ariwe yagombaga kubimburira abandi kujya ku rugamba arangije araryama ku manywa aratembera ngo igihe kiwe kirapfa ubusa arunguruka umugore uri koga aramwifuza asambana nawe akura umugabo ku rugamba amutereka inzoga kizira aramushuka ngo ajye kurara iwe iyo ndi zamwitirigwe abyanze aramuhata nacyo ni icyaha bishoje aramugambanira arapfa icyo nacyo ni icyaha noneho icyaha cya Dawidi kiragenda kigira n'ingaruka kuko yishe Uriya kuko yasambanije umugore we amunona umuhungu we nawe asambanya mushiki we yiganye urugero rwa se Abusalomu umuhungu we nawe yica mwene se amunoni yiganye ubwicanyi bwa se ishyanga ryose ngo riragenda ryishora mu bibi rihereye ku rugero rw'umwami wakagombye kubabera icyitegererezo nawe wabikoze izo ngaruka n'ibindi byazikurikiye urupfu rwa munoni urupfu rwa Abusalomu urupfu rwa Adoniya urupfu rwa ruhinja abana bane bose babaye igihano cy'icyaha cya Dawidi icyo cyaha cye n'ingaruka zacyo iyo biza kuba ngo ni umuntu nkanjye ni umuntu nkawe uyu Dawidi sinzi niba byari gupfa koroha kumubabarira ariko niyo biza kuba ahari twajyaga kumuca n'amande akishyura za miliyoni tukamuca impozamarira z'iyo miryango ariko ibyo ntibyabaye muri Zaburi 32:5 Dawidi aravuga ati nakwemereye ibyaha byanjye sinatwikire gukiranirwa kwanjye naravuze nti ndaturi Uwiteka ibicumuro byanjye nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye izi ni imbabazi z'Imana rubanda benshi ntibazizi kubwo kutazimenya bajya babura icyo bayitura ariko imbabazi zayo ni nyinshi kubwo kutazimenya hari abakora ibyaha bito cyangwa se binini ariko bitarangiye ubuzima bwabo butarangiye agavuga ati reka nshobore n'ubundi nakoze iki cyaha reka marire y'akaboko mbikore ndangize mbiheze nshobore nzarimbuke narabikoze oya satani abakujyanye habi umuntu umwe yagiranije satani n'umubyeyi mubi umubyeyi mwiza uyu mwana we yakosheje ngo akamuhana bitewe n'uko nta ukundi igihano ngo ahubwo umwana yirutse akarenga nko ku irembo noneho ngo wa mubyeyi mubi ngo agasanga yo wa mwana wa mubyeyi mubi utari nyina agasanga yo wa mwana ngo akamubeshya akavuga ati buriya nyoko ntabwo yagukubise ahubwo ubundi yabajije umuhini yatyaje umuhoro aragucagagura umwana akicariyo ngo afite andi makuru atahawe na nyina wamwibyariye ahubwo yahawe n'umubyeyi mubi nuko wa mwana
aho umubyeyi ari bubakumburiye umwana we yajya kumushaka agasanga umwana afite amakuru mabi yatsindagiwe n'umubyeyi utari nyina akiruka akarushaho kugenda umubyeyi bikamuyobera kumbe ntamenye ko wa mwana yicaranye andi makuru y'ikinyoma yahawe n'utari nyina. Imana iradukunda nubwo igucyaha nubwo ibyaha byose izabihana ariko iyo byihanye ukabyemera Imana irakwakira. Satani nuza akakubwira ngo shobora dore ukunda inzoga shyiraho n'abagore shobora dore wariye ruswa uranambura no gusenga ku isaba tuzashobora ubireke dore werutse kwishyingira cyangwa se wanyuranije na gahunda z'itorero shobora umarireyo byose birangize winyuguze we kwibabariza ubusa. Uwo ni Satani. Ariko umunyabyaha unyumva reka mubwire ngo Imana igira imbabazi ibyo wakoze garukiraho ntabwo urakora ibingana n'ibya Dawidi ugarukiyeho ukayisanga Imana igira imbabazi. Iyo wamenye imbabazi zayo ntabwo uhahamuka waguye mu cyaha. Iyo wamenye imbabazi zayo ntabwo utwarwa n'ipfunwe ngo rikwice waguye mu cyaha. Iyo uzi imbabazi zayo ntabwo wiheba ngo umware ubure n'ijambo mu bandi waguye mu cyaha ahubwo urazitwikira ukamenya ko nawe uzifiteho uruhare. Iyo uzi imbabazi zayo uba wamenye Imana. Ni nayo mpamvu bamwe bajya banga ubutumwa bwiza buheruka kuko bushyira icyaha habona bukerereza gukiranuka kavuga ati reka nzigira mu idini ninyemerera kwambara nabi nzigira mu idini nyemerera kunywa inzoga nzigira mu idini nyemerera kudefiriza nzigira mu idini nyemerera gusiga izara no gutobora amatwi nzigira mu idini nyemerera ndi umukobwa kwambara ipantaro nzigira mu idini yanyemerera gukora ibyaha byose no gusombaho gake bariya ngo nabaheza nguni ntabwo nabivamo akajya kwihumuriza ariko nubundi ntahumurere hari ariko wegereye Imana ukakira ubutumwa bwiza uzi imbabazi zayo Imana yakira umunyabyaha ikamubara nk'umwana uje mu wa mbere. Imigani 4:18 umwana uje mu ishuri ryo mu wa mbere ntabwo bamubaza za formule zikomeye. Bibiliya iravuze ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Utangira ari nk'umuseke utambitse burya iyo bukeye haba hatangiye kubona ariko hatabona neza nawe ni kubumeze uko bizajya byigira imbere nawe uzajya ubona ugira ibyo wunguka ugira ibyo ushobozwa kureka kugeza ubwo nawe ubukirito bwawe hazacya rwose hakaba kumanywa yihangu. Ngaho mu nkundire tuvuge ku ngingo ya gatanu ari nayo isoza uzi Imana amenya urukundo rwayo. Uzi Imana abazi urukundo rwayo. Uru rukundo rwo ntirurondoreka nakanwa kanjye nawe bigerageje kuruvuga twavuga hagace katagerwa gato cyane. Ngaho mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana urukundo rw'Imana rumeze ruti ntirugerwa ntirugereranywa kuko yubwaye ni urukundo. Igice cya kane urwandiko rwa mbere rwa Yohana umurongo ni uwa karindwi bakundwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana. Udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Imiterere y'Imana kamere yayo Imana ni urukundo. Niyo miterere yayo ngaho muri Zaburi y'ijana na mirongo ine na gatanu umurongo wa cumi na kane kugeza kuwa cumi na karindwi Bibiliya iratubwira iby'uru rukundo uko rwigaragaza. Haranditswe ngo Uwiteka aramira abagwa bose yemesha abahetamye bose amaso y'ibintu byose aragutegereza nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo upfumbatura igipfunsi cyawe ugahaza kwifuza kwibaho byose. Cumi na karindwi Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Kamere y'Imana yacu ni urukundo. Ibiyihangayikishije ni ugukunda. Ibiyivuna ibiyiraje ishinga nk'uko abandi babivuga ni ugukunda. Niyo miterere yayo nibwo buzima bwayo icyayo ni ukudukunda. Kandi uru rukundo ukuntu rutangaje ntabwo rurobanura nk'urwanjye nawe mu buzima busanzwe iyo umuntu
yaguhaye iyo umuntu yakwitayeho iyo ufite amakuru ko umutima we ukuzirikana ni ibintu byikora biri automatic nawe uramukunda ariko Imana yo muri Matayo igice cya gatanu urukundo rwayo ruratangaje gatanu umurongo wa mirongo ine na kane kamere na gatatu mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe wange umwanzi wawe ariko ngiye ndababwira nti mukunde abanzi banyu musabira ababarenganya nibwo muzaba abana ba so mu ijuru kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza kandi abakiranutsi n'abakiranirwa abavubira imvura nimukunde ababakunda gusa muzahembwa iki mbese abakoresha b'ikoro nabo ntibagira batyo niba ramutse bene wanyu bonyine abandi mubarusha iki mbese abapagani bo ntibagira batyo namwe mube mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka urugero duhawe rwo gukunda urugero duhawe rwo gukiranuka mu rukundo ni urugero rw'Imana ariko se urwo rw'Imana rumeze rute batanze urugero baravuze ngo kera byari bimenyerewe umuntu yakwanga nawe ukamwanga yakwima nawe ukamwima ntibibari n'icyaha ariko Yesu aje arabwiye ngo ngiye ndabihinduye uhereye none mukunda abanzi banyu musabira ababarenganya nimumara kubikora nimumara gukunda abanzi no gusabira ababarenganya nibwo muzaba abana ba data wo mu ijuru kuko burya ategekera izuba rye kurasira ababi n'abeza kandi abakiranirwa n'abakiranutsi bombi mu mwanya umwe abavubira imvura uru ni urugero rwumvikana rudasaba ubuhanuzi rubonekera amaso ya buri wese yenda hari bamwe ndi baruha agaciro kuko aba ari ibisanzwe tumenyereye kubona ariko iyo imvura iguye igwa mu byo kurya ikagwa mu bishyimbo ikagwa mu mashyamba ubwatsi bukaboneka tukagubwa neza ariko hari ibindi bimera twe tudashaka ko bibaho nk'urumogi nk'itabi imvura y'Imana ntabwo ibirobanura ntabwo yafatanya natwe mu mushinga wo kubica izuba ryayo rikumisha imyenda rikukeza imyaka rikumisha amasaka ingano uburo tukanywa igikoma ariko iryo zuba ryayo nuwanitse uburozi ngo azagukumbanye rirahanyura rikabwumisha ibaze ari njyewe nawe turitanga ku burozi ntabwo ryahaboneka bwabora nta zuba twahavusha Imana rero ngo urukundo rwayo rutuma imvura igwira ababi n'abeza urukundo rwayo rutuma izuba rivira ababi n'abeza urukundo rwayo umwuka itanga tuwusangira ababi n'abeza urukundo rwayo ruraturinganiza ntabwo abapfa ari ababi gusa igihe kigeze abagenda bakava muri uyu mubiri ni ababi n'abeza twese imbere yayo turi kimwe y'ibyayo ni ugukunda ngiyo kamere yayo uzi Imana aragenda akamenya urukundo rwayo noneho bavandimwe mu ntega amatwi muri uyu mwanya iyo wamenye uru rukundo icya mbere ukora uharanira gusa nayo ubu tujya tubivuga turabana b'Imana Imana yaraducunguye turabayo turabana b'Imana nibyo nanjye ndabyemeza turabana b'Imana ariko se turabana b'Imana kuko tubivuze mu kanwa ariko se turabana b'Imana kuko ahari uyu munsi cyangwa ejo tujyaho basengera turabana b'Imana se kuko dutunze za Bibiliya turabana b'Imana se kuko hari duhoza agatambara mu mutwe nk'ikimenyetso cy'abihaye Imana turabana b'Imana se kuko twambara ikanzu tukagoreka ijwi tukibuza gushyingirwa ikimenyetso cy'abihaye Imana turabana b'Imana se kuko dutanga amaturo menshi akaba ariyo bitugize abana b'Imana mbere yo kuvuga ngo uri umwana w'Imana ujya wumva ari igiki kikugize umwana w'Imana iyi ngingo ivuga urukundo rwayo niba dusomye Bibiliya ngo udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo ubwo Imana ni rukundo niba uvuga ko uri umwana wayo Yohana igice cya gatatu umurongo n'uwa gatatu n'ubundi ikiganiro Yesu yagiranye na Nikodemu harimo ijambo ryoroshye kumva rivuze ngo Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana iki tugira abana b'Imana ni uko itubyara ubwa kabiri ubwa mbere twaravutse
ababyeyi bacu baratubyaye mu mubiri turiho iranga mimerere baratwanditse mu murenge no mu kagari ubwo bwa mbere twaravutse turi abantu turiho ariko kugira ngo witwe umwana w'Imana iyi Imana rukundo nuko nayo wemerika kubyara ubwa kabiri ikakwandika mu ndangamuntu yayo mu iranga mimerere ikakubara mu bayo ariko uko kukubyara ntabwo izaza ngo ibe umugore igutwite ngo babona aho igucigatiye kuko abisi bose nabayo ahubwo uzemera kugira imico nk'iyayo uko yaremye umuntu ku ishusho yayo yari afite urukundo nk'uru yiranga acumuye iyo shusho arayitakaza uyu munsi wa none umugambi wo kumenya Imana ni ukugira ngo abayimenye bamenye urukundo rwayo bakiriye ubutumwa bwiza ya shusho yayo ibagarukemo nabo babe rukundo nkase noneho kuvuga ngo uruwayo ukoresheje ikindi kitari ukugira urukundo rwayo wabubeshye nturi umwana w'Imana ngaho uwagira ngo abantu Imana bayimenye neza Imana bayimenye nabi bayisobanura nabi rubanda ruyitunze nabi kandi bazabura ubugingo buhoraho bitewe n'uko batayimenye ngaho muri insanganyamatsiko reka ingingo tuyitindeho gato urukundo rwayo iyo warumenye hari ibintu bikomeye bibiri bikuranga icya mbere uwarumenye akorera abandi akabitangira icya kabiri uwarumenye aca bugufi ibi ndabisesengura mbyimbikeho uwamenye urukundo rw'Imana akorera abandi akabitangira ubwo mbese yigana se ubwo uvuga kuri uw'Imana Imana ibereyeho kudukorera abasoma igitabo kitwifuzwa mu bihe byose mu gifaransa bavuze ijambo rito ryumvikana rivuze ngo Dieu est au service d'autrui ngo ibira Imana ibiraje ishinga no gukorera abandi ntacyo yikorera ahubwo iri kudukora ikorera ibyo yaremye masi yose anyanyagiye mu isanzure irayacigatiye ibiyaberaho niyibiyobora ibirya niyibigaburira ibinywa niyibimara inyota ibyambara niyibyambika gahunda zose zibibera mu isanzure niyobora imibumbe ngo udakocora n'ishyano rikagwa Imana ibereye yo gukorera ibyo yaremye noneho niba nawe wamaze kwemera ko uri uwayo ndetse ugatera n'indi ntambwe hari n'abajya bavuga ko hari n'abakozi bayo noneho bakaze cyane bakabigendera niba wamaze kwemera ko uri uwayo icyamere kigomba kukuranga ni ugukorera abandi no kubitangira muri Matayo igice cya 20 umurongo ni uwa 26 Yesu yavuze itegeko rigenga ubwami bwe risobanutse ryumvikana aravuga ngo ariko muri mwe siko biri aho ushaka kuba mukuru muri mwe ajya mu mugaragu wanyu kandi ushaka kuba imbere muri mwe ajya bimbata yanyu nkuko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe ku incungu ya benshi ibi Yesu yarabivuze imbere ye hari abibeshya nk'abibeshya umunsi wa none bari kurwanira imyanya bamwe basaba kuzaba bakuru mu bwami bwe abandi bifuza kuba b'imbere mu bwami bwe arangije aravuga ati nta kibazo niko bimeze uwo mwanya ndawutanga ariko par condition uwo muhaninde ushaka kuba mukuru mu bwami bwanjye aragenda akaba umugaragu w'abandi ushaka kuba uw'imbere mu bwami bwanjye aragenda akaba imbata y'abandi nk'uko umwana w'umuntu ari wewe sinaje mu isi gukorerwa ahubwo naje nje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwanjye kuba incungu ya benshi ngaho wewe unyumva waba uri umuyobozi w'idini se uvuga kuri umwana w'Imana waba uri umuyoboke waryo se uvuga kuri umwana w'Imana kuri ubu ibintu byarahindutse ibararagirana byose si zahabu urashishoze ikiranga umwana w'Imana ikiranga uri mu mwanya mukuru mu by'Imana nuko yemera guca bugufi agakorera abandi akabitangira ushaka kuba mukuru nabo mugaragu w'abandi ushaka kuba uw'imbere nab'imbata y'abandi Yesu yitangaho icyitegerezo avuga ngo nanjye Yesu sinaje mu isi ngo nkorerwe ahubwo naje nje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwanjye kuba incungu ya benshi mu gitabo cyitwa uwifuzwa mu bihe byose ni urupapuro rwa igifaransa ni urupapuro rwa 543 bari gusobanura uyu murongo bawusobanuye mu buryo bwumvikana kuri buri wese ni icyigisho
cya 60 cyitwa itegeko rigenga ubwami bw'Imana. Iyo mana twayobotse ni mwumva itegeko rigenga ubwami bwayo. Batangiye bavuga ngo mu bwami bw'isi iyo umuntu ahawe umwanya w'icyubahiro, iyo umuntu ahawe umwanya cyangwa se azamuwe mu ntera, biba bisobanuye ko yongerewe icyubahiro. Abasoma icyongereza ni Desires of Ages 550. Mu bwami bw'isi iyo umuntu azamuwe mu ntera, biba bisobanuye ko yongerewe icyubahiro. Ntawatinya kuvuga ko rubanda babereyeho kuba ibyo kurya by'abayobozi. Imbaraga rukuruzi, ubukire, amashuri, izo nizo nzira bakomeye bakoresha kugira ngo bayobore rubanda. Mu nzego zo hejuru bashinzwe kudutekerereza, kudufatira imyanzuro, kwishima, kwima nk'abami, naho mu nzego zo hasi bashinzwe kumvira no kubakorera. Aha ni mu bwami bw'isi, ni nako bipanzwe, biranemewe, ndetse abo bakomeye, abo mu nzego zo hejuru, mu Baroma 13 dutegekwa kubumvira, ndetse ngo bafite n'inkota kandi ntibayitwarira ubusa. Aha ni mu bwami bw'isi. Noneho la religion elle-même comme toute autre chose est une question d'autorité. Iyo wakamana nayo kimwe n'ikindi cyose. Abavuga mu gihe cy'Abayuda nk'uko bimeze n'uyu munsi wa none, ngo yari yarahindutse nayo igitegetsi. On entendait du peuple cri-cri et agit conformément aux directives données par les supérieurs. Byari birindiriwe ko rubanda bazizera kandi bagakora ibijyanye n'amabwiriza bahawe n'abayobozi babaruta. Le droit de l'homme, quand en pensée agir comme tel, pour son propre compte, était complètement méconnu. Uburenganzira bw'umuntu nk'umuntu bwo kwitekerereza uko ashaka no kwanzura no gukora uko ashaka nkawe byaribagiranye burundu. Le Christ vrai établisseur yo musi de principe différent. Christ rero yari ashaka gushingira ubwami bwe ku mahame yaranyuranye nayo ngayo. Il a pererezo no a exercer autorité mais à servir. Muba yahamagaye bose, nta numwe yahamagariye gutegeka abandi, ahubwo yahamagaye wese yamuhamagariye gukorera abandi. Le plus fort devra porter les infirmités du plus faible. Umunyembaraga kuruta abandi yarahamagariwe kwikorera intege nke z'abanyantege nke. Puissance, ubushobozi, position, umwanya umuntu arimo, tara, talent ufite, instruction, amashuri wize, conférer à leur possesseur de plus grandes obligations de servir les semblables. Bene byo nta kindi bibamariye, ahubwo bibashyizemo umwenda wo gukorera bagenzi babo batabigira. Bana b'Imana muduteze amatwi, iyo wamenye urukundo rw'Imana nta kindi kikuranga. Ntabwo wigira muganya ngo wigire igihangange. Uwo umuntu uvuga kuri w'Imana bakugira babanje kwa audience, uwo umuntu uvuga kuri w'Imana batararika ngo ujye kubahingira cyangwa kubikorerera amatafari n'amatebura bari kubaka, uwo umuntu uvuga kuri w'Imana kukuramutsa bisaba kuzabanza kubukinga, uri umuntu uvuga kuri w'Imana. Uwo umuntu uvuga kuri w'Imana uyuvuga ube nka Herodi, ubwo byageze ubwo bavuga ngo ijwi ry'imeze nk'iry'Imana. Iyo uri uw'Imana, ikikuranga cya mbere waramenye urukundo rwayo, witangira abandi, uramanuka ugaca bugufi, ukavunika, ukaruha kugira ngo bo bagubwe neza. Erega twe dufite amahirwe ko dukoreye Imana ku musozo, hari abatubanjirije tugomba gufatiraho icyitegererezo. Niyo mpamvu muzasoma Yesu uyu twigana, yaje mu isi yarahumuye, yarazuye, yaragabuye, yahumurije abanyamibabaro, yaraye mu miryango ikenye nko kwa Lazaro, Marita na Maria, yabaye igisubizo cy'umuntu wese wari ufite ikibazo. Abanyamahanga banenwaga, ibyo we ntiyabigiyemo, iryo tiku ntiryamufatagaho, abantu bose bamugezeho bamuvanyeho icyo bashakaga. Ku musozo aremera uwari umwami w'ijuru n'isi, aramanikwa ku musaraba kugira ngo nye nawe tugubwe neza. None uvuga kuri uwe, ubwo uri uwe rero. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice n'icya gatatu umurongo ni wa 16 haranditse ngo iki nicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo, ni uko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu, natwe ikidukwiriye ni uko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene Data. Bana b'Imana,
nguko uko abatubanjirije bakoze bari barayobotse imana ndavuga Aburahamu itangiriro 12 imana yamuhamagara ngo va mu gihugu cyanyu va mu muryango wanyu siga n'inzu yaso ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzogeza izina ryawe nzaguha umugisha nawe uzabe umugisha muri byo byose ndatinda kwa kugavuze ngo uzabe umugisha byari bisobanuye ngo azahinga kuko yarazahabwa umugisha azorora bize kuko yarazahabwa umugisha ariko ibyo bije ibyo yagezeho ibyo yinjije arabwiye ngo uzabe umugisha kwari ukujya bigaburira abandi atavanguye abiga amateka ya Aburahamu dore ko yabigenzaga we yarafite abagaraga 1000 ntabwo bari bake yarakomeye bagateka imitsima bakaboha imyenda mu moya y'intamaze ngo bakajya mu mahuriro y'inzira bagambiriye kureba buri umuntu ugira urukundo urugwiro n'ubugira neza ijisho rye rirareba bizi gutandukanya wishwe n'inzara n'uwasinze nuko bakareba imbabare bakayambika bakareba ushonje bakamugaburira bibi ngeso bibakamenyero nababaye kwa Aburahamu uwo muco barawize murabona ura muhungu wabo Loti ako gaco yarakazi ni nako kamurokoye nawe ari kugwa Sodomo yarazi gucumbikira abashyitsi yarabyigiye kwa Aburahamu ni nacyo cyatumye abasoma muri Ezekiyeli 5 ngo Imana iragenda ifata Aburahamu ngo imutuza hisi hurira hariya muri Palestina aho abazava Iburaya abazava Aziya y'epfo abazava Aziya nini ya ruguru abazava Afurika bazajya bahurira ngo bamwigeho uwo muco ababere umucyo Imana irahamutuza ibyo yaratunze byose nta na kimwe cyari cyo kumurwanaho ahubwo yabikoreshaga ari gukorera abandi akabagaburira akabambika nta fagitire ngo kuko Aburahamu yarabwiye ngo uzaba umugisha si Aburahamu gusa nabera ba kera nimukurikirana abahanuzi bose bayikoreye cyane reka tuvuge nka Elisa umusiri yaraza ngo muvure kandi niwe muza amateka abasiriya bari bamereye nabi abisirayeli ubwo ni Namani ariko muzasoma abami ba 2 igice cya 5 umurongo wa 16 amaze kumukiza ibibembe Namani yarakabakabwe aranyurwa arangije azana impano zitari nto aravuga ati muntu w'Imana akira izi mpano rwose ungiriye neza undarazihakana ngo aramugomera ngo abyende cyangwa se aramuhata ngo abyakire Bibiliya iravuze ngo Elisa aramubwira ngo oya taha ahubwo iwanyu ujye kubwira abiwanyu ko mu Isirayeli twebwe dufite Imana Imana nuko ikora itanga serivisi kandi ntiyishyuze ngo utange fagitire niba uri uwaye nk'umuhanuzi nuko ugomba gukora intumwa za Yesu Matayo 10 murongo wa 7 ndetse n'uwa 8 intumwa za Yesu azituma arizo tubwirwa ko turi kugera ikirenge mu cyazo haranditse ngo nimugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi mukiza abarwayi muzura abapfuye mukiza ababembe mwirukana abadayimoni mwaherewe ubusa namwe mujye mutangira ubundi izi ni intumwa za Yesu nuko nazo zatumwe mbibutse ko ari nayo mpamvu ziriya ntumwa za Yesu zirabwiye ngo mwaherewe ubusa freely receive freely give namwe nimujye gutanga mujye gutangira ubusa nguko uko abana b'Imana bakora bamenye urukundo rwayo ni nabwo butumwa bukenewe ni nako kumenya Imana nyakuri ariko abatayizi bafashe ibyayo babigira umushinga baboneramo inyungu niho barya niho bambara ewe bafata rubanda babagira imbata barabacurika babacura bufuni na buhoro barayabaka mu buriganya ku gahato mu buryajya maze bakabeshya ko bakorera Imana ariko oya bahabanye na Pahuro muri kiriya gihe cy'intumwa muzamusoma mu byakozwe n'inkuru 32:32 abwira rubanda ngo ubwanyu muzi neza ko aya maboko yanjye ariyo yankenuraga ibyo nkenye n'abo twari kumwe murabizi ko mu byakozwe 18:3 Pawulo yari afite umwuga wo kuboha amahema niwe yakoraga akitunga nk'uko abivuga mu Bakorinto ba mbere igice cya 4:9 ukageza kwa 13 avuga ngo twebwe intumwa nous apôtres yari apotre utandukanye na apotre bari uyu munsi wa none twebwe intumwa ngo dukoresha amaboko yacu imirimo y'imiruho aho ubwo twishwe n'inzara n'inyota ikatugeraho ariko tugambiriye kugira ngo abandi bagubwe neza bana b'Imana iyo wamenye urukundo rwayo ikikuranga cya mbere nuko witangira abandi nta wamenye urukundo rwayo ukorera ibihembo Yohana 10
Murongo 11 na 13. Inge mwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko uragirira ibihembo. Aba ari ikimenyetso cy'uko atari umwungeri bwite. Nubwo mutazabara kuvuva abantu bafata uturonko dufite ubusobanuro bwumvikana bakatugoreka bakaduhengeka. Ariko reka mbabwire ibyo byatewe no kumenya Imana nabi. Ntawe uyikorera, ntawe ayimenye, ntawe uzi ko Yesu yasize ubwami bwe mu ijuru, uyikorera ngo akorere ibihembo. Subu Yesu twamuhemba ngahe. Waje kudupfira turi inkozi z'ibibi tutabikwiye. None natwe turasabwa kugera ikirenge muke, ntawe uyikorera ukorera ibihembo. Bana b'Imana, nimunyumve, iyo wayimenye witangira abandi. Noneho ingingo dusorezaho yo muri uku kumenya urukundo rwayo, uwayimenye aca bugufi. Uwayimenye aca bugufi. Yesu ibi yabivuze yanga ko muzagwa mu rujijo nk'urwo bamwe baguyemo. Mathayo 23 duhere ku murongo wa 8 kaduhere kwa 6. Kandi bakunda imyanya y'abakuru mu birori n'intebe z'icyubahiro mu masinagogi no kuramukirizwa mu maguriro no kwitwa n'abantu rabi. Ariko mwebweho ntimuzitwe rabi, kuko umwigisha wanyu ari umwe, namwe mwese muri abavandimwe. Kandi ntimukagire umuntu wo mu isi mwita data, kuko so ari umwe ari wo mu ijuru. Kandi ntimuzitwa abakuru, kuko umukuru wanyu ari umwe, ari Kristo. Ahubwo uruta abandi muri mwe ajya mu mugaragu wanyu. Uzishyira hejuru azacishwa bugufi, uzicisha bugufi azashyirwa hejuru. Ibi Yesu yabivuze afite umugambi. Yari amaze kubibona ko abantu bakataje mu kugoreka ibye, ngo ijisho rye rya gihanuzi ryarebye hirya, ngo abona ukuntu Abayuda bari barafashe idini bakarigira business, ngo asanga no muri iyi minsi yacu ariko bizaba bimeze. Abivuga hakiri kare ngo tutazagwa mu rujijo. Aravuga ngo abo ngo bakunda imyanya y'icyubahiro, bakunda kuramukirizwa mu maguriro, bakunda imyanya y'imbere. Mwebweho ntimuzitwe bakuru, mwebwe mwese muri abavandimwe. Ushaka kuba mukuru azaba umugaragu w'abandi. Uzishyira hejuru azacishwa bugufi mu bwami bwa Yesu, uzicisha bugufi azashyirwa hejuru. Iyo wamenye urukundo rw'Imana uca bugufi, iyo wamenye urukundo rw'Imana uca bugufi ukarambarara ukajya hasi. Abagukeneye bakaguha icyubahiro ariko atari icyo wihaye. Ngira ngo muri iyi minsi bitewe no kumenya Imana nabi, abantu n'imyizerere itandukanye hari ibijya bikorwa biteye n'agahinda. Abakurikirana muri bihugu by'ibituranyi nka Kenya n'ahandi, niho hakunda kwaduka abantu biyita Imana, kumva ngo hariho umungu wa nyonyi, mperutse no kubona undi nawe wabaye Imana, akagira abayoboke bamuramya bamusenga, agakuka iryinyo ntibabimenye kuko Imana ntiyakuka iryinyo, akamera imvi ntibarebe kuko Imana ntiyamera imvi, agaheta ubukoyo ntibarebe, agapfa bagahamba. Hari akakamega muri Kenya aherutse kwapfira mungu wa nyonyi. Ariko n'uyu munsi wa none abayoboke bagoswe n'umwijima wo kutamenya Imana bo baramusenga. Hari undi uriyo za Afurika y'Epfo babayo n'ahandi. Ariko tureke n'ibyo, n'ahadukikije hari abajya bahagarara akavuga ati itorero ni iryanjye, ijambo waribona ninjye uri guhaye, ninjye uvuga iryanyuma. Itorero rya Yesu riyobowe na Yesu, n'undi muntu akaza akarishimuta akavuga ngo ni iryanjye, iryo ni iryawe koko kuko ari irya Yesu, ntabwo wavuga iryo jambo. Bane b'Imana, iyo wamenye urukundo rw'Imana rwateye umwami w'ijuru n'isi guca bugufi akaza akadupfira, nk'uko byanditse mu Bafilipi igice ni cya 2 umurongo wa 5. Ahavuze ngo Abafilipi 4:5 ahanditse ngo reka mbasome Abafilipi 2:5 ahavuze ngo umugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba. Hari abatabizi urupfu rwo ku musaraba. Mu Isiraheli habaga impfu nyinshi, hari uwo bateraga amabuye rwari urupfu, hari no kumubamba ku musaraba. Ariko uwo ku musaraba we byabaga bivuze ngo ikivume ni nk'uwariye abantu hari
cyabaga ari cyagikomeye. Yesu ari Imana, ntiyagundira kamero k'Imana, yisiga ubusa, ntiyaba n'umugara gusanzwe abimbata, ntibyarangirira aho yemera gupfa, ntiyapfurwa urwiza ahubwo yemera gupfura ubirwe kumusaraba ikivume. Yemwe bantu mwishyira hejuru mu byo wakamana, iyo wamenye Imana ikikuranga cya mbere uca bugufi, uragenda ukarambarara ukamanuka hasi ugaca bugufi, hanyuma imirimo ukora abufasha aburuhira ijuru rikagushyira hejuru, ariko weho waramanutse ugaca bugufi. Nta wamenye ku Yesu yisuzuguje akimanura wakwishyira hejuru, kugeza ubwo hari n'abadakora abatagira imishinga ngo bazajya imitsi ya rubanda. Ibyo byose ni ikimenyetso cy'uko Imana wayiyemenye nabi, n'ababayoboka babashyigikiye ngo umushinga mubisha wo kuyobya uburari abari bagiye mu ijuru bakabatangirira mu nzira ngo barye utwabo. Ibyo biterwa no kumenya Imana nabi. Ngaho kuri iyi ngingo yo guca bugufi, reka mbibutse ko nubwo Yesu yabibwirije n'intumwa Yohana yari yatumye, wa mugorozi uvugwa muri Yesaya 40 akanongera kuvugwa muri Luka 5, uyu murongo ndawusoma nerekera kure Luka 3 umurongo wa 4, umugorozi Yohana ati, nk'uko byanditswe mu gitabo cy'amagambo y'umuhanuzi Yesaya ngo ijwi ry'urangururira mu butayu ati, nimutunganye inzira y'Uwiteka, mugorore inzira ze, igikombe cyose kizuzuzwa n'umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ibigoramye bizagororoka, n'inzira zidaharuwe zizaharurwa, abantu bose bazabona agakiza k'Imana. Ku batazi aya magambo, Yohana yari integuza ya Yesu. Ndi gushimangira ingingo yo guca bugufi. Ahamagawe n'Imana agiye gukorera mu butayu ataye idini kwa Sezekariya, agezeyo ubutumwa ijuru ryamuhaye yasubiye kuko yari yarahanuwe muri Yesaya igice cya 40. Ariko ndavugamo amagambo abiri, ni igikombe cyose kizuzuzwa, n'agasozi n'udusozi bizaringanizwa, n'ahadaharuye hazaharugwa, noneho abantu bakabona kubona agakiza k'Imana. Ibi se bivuze ngo iki? Kubiga ubuhanuzi, agasozi, umusozi bivuze abakomeye mu by'iyobokamana, abo bigira abo bakomeye mu gihe cy'abari ahana na ba Kayafa, abari abatangi n'abatangi bakuru, abo b'ibihangange abugeraho ubanje kwa audience cyangwa byarimba ntuzababone, abo b'ibihangange mu gihe cya Yohana bari bahari nk'uko bari uyu munsi wa none. Noneho bitewe n'uko Yesu ntawe yaza ngo ajyane itorero ritandukanye n'iryo yasize, ibi bintu mubyumve, bitewe n'uko Yesu ataza ngo ajyane itorero ritandukanye n'iryo yasize, byabaye ngombwa ko no muri iyi minsi ya none nk'uko byagenze mu gihe cya Yohana, abo bigize ibihangange ubutumwa bwiza ni ubwo kubasubiza hasi ngo bace bugufi baringanire n'abandi, abo b'insuzugurwa basigaye hasi ubutumwa bwiza ni ubwo kubazamura ngo nabo baringanire n'abandi. Uwigize igihangange akamanuka, uwasuzugwa akazamuka hakaringanira. Iryo ni ryo torero Yesu yashyiraho ikimenyetso ngo irinda ryemera n'iryanjye. Naho hakiri abakuru hakaba n'abatoya, ntabwo Yesu yashyiraho ikimenyetso ngo iryo ni torero rye. Ari nayo mpamvu abantu bamenye Imana nabi bayoboka ibindi bibeshye ngo ni itorero. Ngaho mu gitabo cyitwa Uwifuzwa mu bihe byose n'ubundi, urupapuro rw'ijana na 16 mu Gifaransa, uyu murongo barawusobanuye baravuga ngo kera iyo umwami yabaga ari butemberere mu birere bidakunda kugendwa, hari abantu yabanzaga kohereza imbere y'igare rye kugira ngo bajye kubanza gukata utudundo turi mu muhanda no gutsindagira bagasiba utunogo turi mu muhanda, kugira ngo urugendo rwe ruzabe rutekanye kandi rutagira inkomyi. Uwo mugenzo ni we Yohana n'umuhanuzi Yesaya bakoresheje bavuga ngo agasozi n'umusozi bizaringanizwa, agakombe n'akanogo bizuzuzwa. Urwo rugero nirwo bakoresheje. Car l'esprit de Dieu touche une âme de son merveilleux pouvoir vivifiant, l'orgueil aimé a ne baissé. Iyo umwuka w'Imana ukabakabye umutima ufite imbaraga yawo itangaje kandi ihembura,
ubwibone bwa kimuntu bucishwa bugufi le plaisir du monde ibinezeza by'isi la position umwanya ukomeye urimo et le pouvoir perd de toute valeur hamwe n'ubushobozi ufite iyo mwuka w'Imana yakugezeho ibyo byose bitakaza agaciro kabyo nijyo ryasomo bashyizeho ryo muri Yesaya ko ibyo byose bizaringanizwa l'humilité et l'amour qui se sacrifie généralement si peu apprécié des hommes se redresse alors et prennent toute leur valeur noneho igikurikiraho kwiyoroshya n'urukundo rwitangira abandi kwiyoroshya n'urukundo rwitangira abandi ibitari gikwira mu bantu muri iyi minsi birongera bikazuka mu bantu noneho bigahabwa agaciro kabyo tere l'œuvre de l'évangile ngo murimo ubutumwa bwiza dore message déjà constitué une partie ariwo murimo ubutumwa bwa Yohana bwavuzeho igice igisigaye akaba ari kiri kuvugwa uyu munsi wa none iyo wamenye urukundo rw'Imana uca bugufi mu bamenye urukundo rw'Imana nta mukuru wongera kubamo kuko mukuru ni Yesu ntabwo mwahabyiganira ngo muharwanire niwe mukuru twese turabavandimwe iyo wamenye urukundo rw'Imana impano zose zirareshya n'abakorinto ba mbere 12 muzare ku murongo wa 12 impano nuririmba nusenga nubwiriza numudiakoni nuwatorewe kuba umukuru w'itorero kuko aratorwa ntabwo yiga amashuri aratorwa ntabwo yiga amashuri byanditse muri Timoteyo ya 1:3 nutanga inama nutanga umutungo we ufasha imfubyi abapfakazi n'abakene kuko n'icyo abadiakoni bashinzwe abo bose mu itorero baba bangana ku rugero rumwe uvuze ngo urahemba wabahemba bose Pawulo yabitanze neza avuga ngo akaboko ntikagaye ijisho akaboko ntikagaye akaguru ijisho ntiryagaye izuru nubwo buri rugingo rukorwa rwo murimo ijisho rirareba ariko hagenda amaguru amaguru aragenda ariko akanyuraho ijisho ryarebye hahinga amaboko ariko hahekenya amenyo hakamira umuhogo hamira umuhogo hakagogora igifu buri rugingo ruhagaze wapfa amenyo yamira amaboko yarahinze amaguru yaragiye umutwe warabyikoreye igifu kitagogoye baguhamba nanone kandi amenyo gagoye ntabumbure wapfa buri rugingo rwose rufite akamaro muri icyo gice cy'abakorinto bibiliya rero igaragaza ko abari mu itorero ry'Imana bamenye Imana buri wese ahunda agaciro kuko nubwo mbwiriza undi araririmba hari abazakizwa n'ikibwirizwa hari abakunda indirimbo arizo zizabakiza hari uwabararitse ngo baze mu materaniro hari uwatanze amafaranga ngo iri jwi rikugereho hari uwadusengeye ngo bigende neza abo bose ni abakozi b'Imana bangana mu maso y'Imana urumva ko hatabamo revera ngo abamo na nyagusuzugurwa abo bose imbere y'Imana barangana nta mukuru kubamenya urukundo rw'Imana kuko ushaka kuba mukuru agomba kuba umugaragu wabandi ibi nibyo bituma mu itorero ry'Imana aho bamenye urukundo rw'Imana ntihabamo nyakubahwa iri jambo muryumve neza mbese bya bivuze ko ab'Imana noneho nta n'indero nta n'ikinyabupfura bagira oya sibyo mvuze abaroma 12 umurongo w'10 kubyo gukunda bene data mukundane rwose kubw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi we kubw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi we mu Imana ntihabaho kubahwa ahubwo mu Imana habaho kubahana ko nta udafite icyamaze abo bitwa ngo banyakubaho nyakubaho nyakubaho ibyo twasomye bibiliya bibahandi biba mu bwami bw'isi kandi bo barabyemererwa ariyo mpamvu biri ivuga ngo abo gutinywa iyo mujye mubatinye ariko mu Mana uri mwene data ndi mwene so abagiye mu ijuru kwa Yesu turi ibyene se turangana turareshya serivisi ushyira mu murimo w'Imana ibyo izo nshyiramo izo ndashyiramo zose imbere y'Imana zira ukubura ahwanye n'utira intebe ahwanye n'ubwiriza ubwiriza hafi ahwanye n'urira indege bose ni kimwe nta urutundi kubw'ibyo rero kubw'icyubahiro buri wese ashyira imbere mugenzi we ubwo bye kuba kubaha ahubwo bye kubahana ingerekangirana unyubahe nkubahe kuko ibyo ukora sinabishobora ibyo nkora nawe ntiwabishobora ntiwabera hose icyarimwe mu itorero ry'Imana rijya mbere ari uko buri wese yahagaze mu mwanya we ibi bana b'Imana abantu bakomeza gushaka ibyubahiro no gukomera mu by'Imana ni ikimenyetso cy'uko bategeze bamenya urukundo rwayo ntabwo bazi uko yicishe bugufi ngo ibone kudushyikira kera mu bihe
by'umwijima hari umugorozi umwe wari uri kubwiriza ubutumwa muzabisoma mu gitabo cy'intambara ikomeye ni icyigisho cya gatandatu cyitwa Huse na Jerome aka gatekerezo ndakabasomera uyu mugorozi ngo abonye ko bamushwiragije ubupapa bwakaze atashobora kuhegera ngo ahabwirize acyahe amafuti n'ibinyoma byariho icyo gihe ngo muri ibyo bihe i Prague hageze abagabo babiri baturutse mu Bwongereza bari abahanga bize kandi bari barakiriye umucyo bityo bari baje kuwukwirakwiza muri iki gihugu cya kure batangiye kurwanya ubutware bwa papa ku mugaragaro maze intego yabo batangiye kurwanya ubutware bwa papa ku mugaragaro maze bidatinze bahita bacecekeshwa n'abategetsi babonye badashobora gutezuka ku ntego yabo bashakishije ubundi buryo kubera ko bari abanyabukorikori bakaba n'ababwiriza bahisemo gukoresha ubuhanga bwabo bashatse abantu ku karubanda maze bahashushanya amashusho abiri ishusho imwe yerekanaga Kristo yinjira muri Yerusalemu afite ubugwaneza kandi ahetswe n'indogobe ndetse akurikiye n'abigishwa be bambaye imyambaro yasazishijwe n'urugendo kandi nta nkweto bambaye ikindi gishushanyo cyerekanaga papa ashagawe yambaye imyambaro y'igiciro cyinshi umutwe utamirijwe ikamba kandi agendera ku ifarashi irimbishijwe ibintu by'igiciro abanjijwe n'abantu bavuze impanda n'amakondera kandi akurikiwe n'abakardinali n'abandi bayobozi bakuru mu by'idini bambaye imyambaro ishashagirana icyo cyari kibwirizwa cyakuruye intekerezo z'abantu bo mu nzego zose abantu benshi bazaga kwitegereza iby'ibyo bishushanyo nta muntu n'umwe utarabashaga kumenya icyo byigisha kandi abantu benshi batangazwaga cyane n'itandukaniro riri hagati yo kwicisha bugufi n'ineza bya Kristo no kwishyira hejuru n'ubwibone bwa papa wavugaga ko ari umugaragu we muri Prague habaye gukangarana gukomeye maze hashize igihe gito abanyamahanga babona ko byababera byiza bakimukira kwimuka aho kugira ngo batagirira amakuba nyamara icyigisho bari bigishije nticyasibanganye ibi mbisomeye iki mbisomeye ko niba waramaze kwiga muri Bibiliya kwiyoroshya no kwicisha bugufi bya Kristo niba waramaze kwiga muri Bibiliya uko yagendaga aruha avunika akadupfira ngo tugubwe neza niba waramaze kwiga muri Bibiliya uko yise umwungeri mwiza upfira intama ze ntaragirira ibihembo birahagije gufata abubu nabo bavuga ko ari abagaragu be ukamushyira muri aka kaboko ukamwerekana no kwicisha bugufi kwe nabo ukabashyira muri aka ukagaragaza icyubahiro gukomera n'ubuhangange bafite n'ijambo bagira ku isi nuko nawe wasubiza ese aba ni abagaragu ba Yesu cyangwa ahubwo Yesu ni umugaragu wabo wakibaza kandi ukisubiza bana b'Imana abasomye intambara ikomeye y'igifaransa ibyo nsomye biri ku rupapuro rw'103 birakwiye ko abantu bamenya Imana neza Imana ni urukundo udakunda ntayizi kuko yo ubwayo ni urukundo umwana wayo yajeje kuruhishura turarubona kuko yashoje ubuzima bwe adupfiriye ngo tuzabone ubugingo buhoraho twatumwe kuba intumwa mu cyimbo cya Kristo akorinto ba 2:5:20 nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo ku bw'ibyo Abefeso 2:20 haranditswe ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi na Kristo Yesu ari we buye rikomeza imfuruka tugomba uyu munsi wa none abamenye Imana gukora uko Yesu yakoze tugakora uko abahanuzi yaratumye kera bakoze tugakora uko intumwa ze zakoze tugaca bugufi nk'uko yaciye bugufi tukaruhira abandi ngo bagubwe neza nk'uko yaturuhiye ngiki kimenyetso cy'uko uzaba wamenye Imana ngaha bazimiriye iyo bakayobera mu bandi bishakira amafaranga n'inyungu kuri bo nimugaruke ubutumwa bwiza burabararika isomo riheruka riri muri Ezekiyeli igice cya 34:10 ubutumwa bwiza ni ububararika ngo mu buyoboke maze mubabe Imana mureke kuba imbata z'umuntu uku ni ko umwami w'Uwiteka avuga ati dore nibasi yabungeri nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo
nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kongera kubabera ibyo kurya. Kuba ibyo kurya bya rubanda, kuba ibyo kurya by'abikorera bitwaje kuvuga ko bakorera Imana, ntawe Imana yabitumye, ahubwo mwese, Yohana 14:3, ubu nibwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari we Imana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Uwagira ngo Imana muyimenye nk'ukwiri, twafatanya guca bugufi tukayikorera, tukazasoza tugize amaherezo meza. Ngaho mbibifurize, Imana ibibahe kandi biduhere hamwe twese mu izina rya Yesu. Amen. Reka dushimire Imana yo ikomeje kubana natwe, ikaba ikomeje kutukongera ijambo ryayo. Mu kanya nk'aka ngaka, ijambo ry'Imana twigaga rikoze ku mpande zose, kandi buri wese washakaga kunguka yungutse akaga ko kumenya Imana nabi ni ingorane. Turamutse tumenya Imana nabi, twayikorera nabi, tukazaza soza nabi, kuko tuba twanyuranyije n'umugambi wayo. Rero icyo dukwiriye guha agaciro kurenza ibindi byose ni uko dukorera Imana tuyizi, tugashyira mu bikorwa ibyo Imana idusaba, tugakorera Imana mu buryo ishaka. Ariko biramutse bidukoze ibihuje n'irari ryacu, tukihimbira gukiranuka kwacu, tukagira uko twigenza kugira ngo tunezeze kamere zacu, ibyo bihabanye n'ibyo Imana ishaka, n'umusozo wacu wazaba mubi. Reka rero tubashimire mwese twabanye, mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Tubararikira kuzakomeza kubana natwe mu materaniro yacu muri iki cyumweru cyose, kuko twiga uhereye mu gitondo, ubwo ni buri munsi saa 11 kugeza saa 12. Tuba dutangiye amateraniro kuri Radio Rise, ni ukwandikamo aho usanzwe winjirira ujya kuri interinete, ukandikamo Ijwi ry'Ubugorozi, waba ukoresha Google Chrome cyangwa se ukoresha indi application, ukandikamo Ijwi ry'Ubugorozi, uhita uhinguka ahantu handitse Radio Studio 18 Ijwi ry'Ubugorozi, ugafungura aho ngaho tukarushaho kubana. Wajya ushishikariza n'abandi bagenzi bawe, wafungura ukabaha linki kugira ngo nabo bajye barushaho gukurikirana, buri wese akorere mu mpano ye, tubwirize ubutumwa buheruka. Reka tubabwire ko kandi dukorera no kuri YouTube, ubwo ni kwa kane w'isabato, umwe bamwe bajya bita Mercredi, ni uguhera saa 11 z'umugoroba tukageza saa moya, hacaho ibyigisho bibiri. Naho wanyuriraho ni ukujya kuri YouTube ukandikamo Ivugurura n'Ubugorozi, igihe wabyandikiramo cyose usanga aho ibyigisho byagiye bitambuka, n'ibiba bimaze gutambuka bihita bihashyirwa, buri wese akabasha gukurikirana kuri urwo rubuga. Reka rero tubabwire ko tuzakomeza kubana, Imana ibahe imyumvire myiza kandi izabahe n'amaherezo meza mu izina rya Yesu. Reka dusoza turirimbe indirimbo imwe, nituza kuyirangiza. Umwigisha wacu watusoreje mu cyigisho araza kudusengera, hanyuma twerekeze ku musozo. Ni indirimbo y'ijana 16 iratubwira ngo dore umutima wawe uzuyemo amaganya, nta mwanya wasigiye Yesu ngo yinjiremo. Dore umutima wawe uzuyemo amaganya, nta mwanya wasigiye Yesu ngo yinjiremo. Ubahagaze ku rugi arakomanga inginga, nta mwanya wasigiye Yesu ngo yinjiremo. Upfushije ubusa kandi ari ingenzi rwose, mbese nta mwanya ufite wo gukorera Yesu. Nturaru cyugerageza gutarura bazimiye, mbese nta mwanya ufite wo gukorera Yesu. Mbese
twese kumaranira kwishakira utunzi nta gihu fite washishikariri bya Yesu doruharanira kwiku biri binezeza by'isi nta gihu fite washishikariri Yesu wabaye nkumba nk'igiti kibabi gusa mbese ntabwo wazere n'umwami Yesu imbuto ntacyo ufite cyo kuzamu murikira nagaruka mbese ntabwo wazere n'umwami Yesu imbuto. Dukomeje kugushima Mwami Imana, watanze umutekano ahadukikije, uduhaye ijambo ryawe ry'umwuzuro, wabashishije abana bawe bari kure gukurikirana, wakoze, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turashoje amateraniro y'uyu munsi, ngaho imigisha yawe uyibuganize mu mitima y'abumvise bose, kandi ubwo ibyawe bidakunzwe na kamere yacu turakwihaye utuguranire bikozwe n'imbaraga zawe, nuko ubwo uzabuje twe na benshi twumviye hamwe tuzaraga ubugingo buhoraho. Duhire kandi ubwo twatangiye icyumweru cy'imirimo n'imiruho yacu, uzabane na buri wese ugusenga wo kwambaza by'ukuri wese, uzamufashe kandi umuhe umusaruro n'umubyizi. Ngaho abarwaye, abababaye, abakeneye ihumure ry'uburyo bwose turakwihaye, turabashinganishije kugira ngo barindwe n'amaboko yawe akomeye, tusabye mu izina rya Yesu, amen.